impunzi zimwe na zimwe zigira muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika zifite indwara zikeneye abaganga bihariye bitwa abaganga b'inzobere. Abaganga b'inzobere ni abaganga bita ku buryo bw'umwihariko ku gice kinini cy'umubiri. Urugero, niba ufite ibibazo by'umutima uzoherezwa ku muganga w'umutima, ni ukuvuga inzobere mu kuvura umutima. Urundi rugero ni urw'umuganga wita ku buzima bw'abagore, agakurikirana ibibazo byerekeranye no gutwita, kubyara n'ibindi byerekeranye n'ubuzima bw'abagore, akaba ari inzobere mu kuvura abagore. Yitwa obstetrician and gynecologist cyangwa OB-GYN mu magambo ahinnye y'Icyongereza. Mbere yo kubana na muganga w'inzobere, akenshi ubwishingizi bw'ubuzima busaba ko umuganga wawe w'ibanze akwandikira urwandiko rusaba aho akohereje kukwakira no kugukorera ibyo abasabye ko bagukorera, arirwo rwitwa referral mu Cyongereza. Umuganga wawe w'ibanze azagusuzuma hanyuma afata icyemezo niba abona ukeneye kubonana na muganga w'inzobere. Umuganga w'ibanze ni umuganga mubonana nibura inshuro imwe mu mwaka kugira ngo asuzume uko ubuzima bwawe buhagaze, cyangwa mukaba mwabonana inshuro nyinshi biramutse bibaye ngombwa. Azasuzuma ubuzima bwawe kandi mutegurire hamwe gahunda y'ibigomba gukorwa kugira ngo ubuzima bwawe bube bwiza kurushaho. Iyo gahunda ishobora kuba irimo gukoresha ibizamini byo kwa muganga, gufata imiti cyangwa kukohereza ku muganga w'inzobere. Ni ngombwa kuvugana na muganga wawe kandi ukaza witwaje impapuro zose zifitanye isano n'ikibazo cy'uburwayi ushobora kuba ufite, cyane cyane iyo wumva ushobora gukenera kuzabonana na muganga w'inzobere. Izo mpapuro zishobora kubamo raporo ya muganga wahawe mbere y'uko uza muri Amerika, kimwe n'ibizami byo kwa muganga waba warakorewe witegura kuza muri Amerika, hamwe n'ibisubizo byabyo. Ugomba gufatanya na muganga wawe mu gushaka umuganga w'inzobere wemera ubwishingizi bwawe bwo kwivuza. Ibi ni ingirakamaro cyane kuko bigabanya ikiguzi cyo kubonana n'uwo muganga w'inzobere. Iyo ubonye urupapuro rukohereza ku wundi muganga, ni ngombwa ko usobanukirwa buri kintu cyanditsemo. Uramutse hari ibibazo ufite, byaba byiza kubaza igihe urimo kubonana na muganga, kandi niba bitakubangamiye ukaba wakwerekana case manager wawe izo mpapuro mukagira n'icyo mubivuganaho. Bamwe mu baganga b'inzobere bagusaba gukoresha ibizami bimwe na bimwe mbere yo kubonana nabo, nko gupimisha amaraso cyangwa guca mu cyuma. Birasanzwe ko gusaba kubonana nabo baganga bisabwa kare, akenshi bigakorwa hasigaye ibyumweru byinshi cyangwa amezi menshi mbere y'uko mushobora kubonana. Ni ngombwa kubahiriza gahunda wahawe ko kugira ngo baguhe indi bishobora kuruhanya cyane. Ibyo kandi bishobora kugutinza kubona ubuvuzi ubukeneye. Iyo ufite akazi, ugomba kwibuka kumenyesha umukoresha wawe hakiri kare ko ufitanye gahunda na muganga. Ibi bizabafasha yaba wowe yaba n'umukoresha wawe kureba ibyerekeranye n'akazi kuri uwo munsi, no kuba yamenya niba uwo munsi utazashobora kuza ku kazi cyangwa niba hari uruhusa rw'amasaha makeya wazakenera. Ubwoko bumwe na bumwe bw'ubwishingizi bushobora kugusaba kwishyura amafaranga yitwa copay, bisobanura uruhare rwawe mu kwishyura amafaranga kugendaho asigaye akishyurwa n'ubwishingizi iyo ugiye kubonana n'inzobere. Ubusanzwe ayo mafaranga wishyura aba yanditse ku ikarita yawe y'ubwishingizi bwo kwivuza. Ushobora kubaza case manager wawe cyangwa sosiyete yaguhaye ubwishingizi bwo kwivuza kugira ngo bagusobanurire uburyo bwose bushoboka mu byerekeranye n'ayo mafaranga ya copay. Muri make, icya mbere, umuganga w'inzobere ni umuntu wita ku bice bimwe na bimwe by'umubiri cyangwa indwara zimwe na zimwe. Icya kabiri, umuganga wawe w'ibanze ni umuganga mubonana nibura rimwe mu mwaka, agasuzuma uko ubuzima bwawe buhagaze. Iryo suzuma ni ukubonana na muganga wawe, waba wumva umeze neza cyangwa utameze neza, kugira ngo umenye uko ubuzima bwawe buhagaze. Icya gatatu, iyo umaze kubonana na muganga wawe w'ibanze, ashobora kugusaba kubonana n'undi muganga cyangwa umuganga w'inzobere kugira ngo hamenyekane neza ibikenewe mu buzima bwawe. Icya kane, mbere yo kubonana na muganga w'inzobere, muganga wawe w'ibanze agomba kubanza kuguha ibaruwa ikoherezayo. Hari igihe byaba ngombwa ko babanza kugukorera ibizamini mbere y'uko bakohereza ku muganga w'inzobere. Icya gatanu, ujye ufatanya na muganga wawe gushaka umuganga w'inzobere wemera gufata ubwishingizi bwawe bwo kwivuza. Iyo batabwemera, biba ngombwa ko wishyurira wowe ubwawe kugira ngo ubonane n'uwo muganga w'inzobere.